Nyagasani Yesu nabane namwe. Amore kandi mubane. Amagambo yo mu ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Luka. Muri icyo gihe marayika Gaburiyeli atumwa n'Imana mu mujyi wo muri Galileya witwa Nazareti ku mukobwa w'isugi wari warasabwe n'umusore witwa Yozefu wo mu muryango wa Dawudi. Uwo mukobwa yitwaga Mariya. Marayika aziwabo aramubwira ati, ndakuramutsa mutoni w'Imana, Nyagasani ari kumwe nawe. Yumvise ayo magambo arikanga, yibaza icyo iyo ndamutso ivuga. Marayika aramubwira ati, wigira ubwoba Mariya, kuko wagize ubutoni ku Mana. Dore ugiye gusama inda ukazabyara umuhungu, maze ukazamwita izina rya Yesu. Azaba umuntu ukomeye, kandi bazamwita mwene nyirijuru. Nyagasani Imana azamwegurira ingoma ya se Dawudi, azategeka umuryango wa Yakobo ubuziraherezo, ingoma ye ntizashira. Nuko Mariya abwira marayika ati, ibyo bizashoboka bite, kandi nta mugabo mfite? Marayika aramusubiza ati, Roho Mutagatifu azakumanukiraho, maze ububasha bwa nyirijuru bukubundikire mu gicucu cye, ndetse ugiye kuvuka azaba intungane, kandi azitwa umwana w'Imana. Dore Elizabeti mwene wanyu nawe yasamiye mu zabukuru, uku kwezi ni ukwa gatandatu, kandi ubundi yitwaga ingumba, koko nta kinanira Imana. Mariya aravuga ati, ndi umuja wa Nyagasani, byose bimbeho nk'uko ubivuze. Nuko marayika amusigaho aragenda. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Bakristu bavandimwe, turashimira Imana yongeye kuduhuriza hano muri groupe scolaire Marie Reine Rwaza ngo duhimbaze Bikira Mariya, umwamikazi w'ijuru n'isi waragijwe uru rugo rwacu. Twebwe twese ababyeyi barerera muri uru rugo, abana baharererwa, abahize, abahakoze, ndetse n'inshuti z'uru rugo, turishimye kandi turahimbawe.
muri ibyishimo twifatanyije n'aba bana bacu bagiye kuvuka kwa kabiri babikesha isakaramentu rya batisimu abaza guhabwa Yesu mu isakaramentu y'Ukaristiya bwa mbere n'abaza gukomezwa ndabaramukije mwese rero mbifuriza umunsi mwiza nkuko mubizi ubundi kirizihimbaza Bikira Maria mwamikazi w'ijuru n'isi ku itariki ya 22 Kanama icyumweru kimwe nyuma y'umunsi mukuru wa Somusiyo kuri iriya tariki birumvikana hazaba ari mu biruhuko niyo mpamvu twahisemo uyu munsi ahagana mu mpera z'uyu mwaka w'amashuri kugira ngo twebwe abana b'umubyeyi Bikira Maria tumwishimire ari nako dushimira Imana kubera ibyiza byose byaranze uyu mwaka w'amashuri wa 2023 na 2024 n'iyi myaka 13 Groupe Scolaire Marie-Reine Rwaza imaze ivutse bavandimwe ahagana mu myaka 700 mbere y'ivuka rya Yesu umuhanuzi Izayi arabona umucunguzi mukezezi maze akavuga ingoma yugiye kuza ukwiteye ni ingoma y'amahoro atagira iherezo ni ingoma y'urumuri ingoma y'ubutungane n'ubutabera ubu n'iteka ryose ingoma y'urukundo n'ineza ingoma y'ibyishimo n'umunezero kuvuga ingoma muri aya magambo ni ukuvuga muri make uyitetseho umwami w'amahoro guhimbaza umunsi mukuru wa Bikira Maria turatangarira ineza y'Imana aho Imana yahaye wahebuje bose abagore bose umugisha Bikira Maria kugira uruhare ku mugambi wayo wo gukiza isi akatubyara Yesu Kristo umwami w'amahoro Bikira Maria yabaye umuyoboro w'inema z'igisagirane z'Imana atubyarira umwami w'amahoro umwami w'urumuri umwami w'ubutungane n'ubutabera umwami w'urukundo n'ineza Bikira Maria kuri ubwo buryo yabaye umuyoboro w'inema z'igisagirane z'Imana koko rero nkuko twabyumvise mu isomo rya kabiri
igihe cyagenwe kigeze Imana yohereje umwana wayo avuka ku mugore kandi avuka agengwa n'amategeko kugira ngo abari bakigengwa n'amategeko bacungurwe maze duhabwe kuba abana Imana yihitiyemo Yesu umwana w'Imana yabyawe na Bikira Maria yaje asubiza ibintu mu gitereko muri abantu bagendaga mu mwijima babonye urumuri rutangaje yaje abaturingiga yabashenguraga ibitugu abakiza ikiboko cyabakoreshaga gahato nk'uko twabyumvise mu isomo rya mbere mu gitabo cy'umuhanuzi Izayi aya magambo yose arerekana ko ari umukiza akaba n'umutabazi Bikira Maria rero ni umubyeyi w'umukiza wacu Yesu Kristo ni umubyeyi w'umutabazi w'abatuye isi waje kurokora isi umuntu yakwibaza rero ukuntu abaye umwamikazi w'ijuru n'isi guhimbaza Bikira Maria umwamikazi w'ijuru n'isi bifite igisobanuro dore ukuri nyakuri Maria umutoni w'Imana nk'uko umumarayika Gabriel abivuga Maria uri kumwe na nyagasani Maria umwari wuzuye inema y'Imana Maria w'Imana yatonesheje nk'uko umumarayika Gabriel abivuga twabyumvise mu ivanjiri ya Luka yahawe kubyara Yesu umwana w'Imana kuri uyu munsi turazirikana kandi tugahimbaza ko arangije ubuzima bwe bwa hano ku isi Imana yarinze umubiri we ubushanguke bw'imva imujyana mu ijuru ubu aganje mu ijuru hamwe na Yesu umuhungu we Maria aganje mu ijuru hamwe na Yesu mwene nyirijuru Maria aganje mu ijuru hamwe na Yesu weguriwe ingoma ya se Dawudi Nibyo inama nkuru ya Kiliziya yateraniye I Vatikani ubwa kabiri itwibutsa Bikira Maria utarigeze arangwaho inenge y'icyaha igihe arangije ubuzima bwa hano ku isi yajyanywe mu ijuru n'umubiri we na roho ye ahabwa ikuzo yagororewe na nyagasani umwami w'ijuru n'isi ubasangiye ikuzo na Kristo wazutse umwami w'abami watsinze icyaha agatsinda n'urupfu bavandimwe turahirwa kandi tuberewe no kuba dufite Bikira Maria nk'umubyeyi uganje mu ijuru uwo twarazwe ku musaraba aganje mu ijuru mwibuke igihe Yesu yarabambye ku musaraba uburyo
yahindukiye akareba umubyeyi we akamwereka Yohani umwigishwa we agira ati mubyeyi dore umwana wawe akareba na Yohani akamubwira ati mwana dore nyoko Ivanjiri ya Yohani mutwa 19 kuva ku murongo wa 26 kugeza kwa 27 umwigishwa wa Yesu umwigishwa ukunzwe na Yesu inshuti ya Yesu agira Bikira Mariya umubyeyi turahirwa twebwe abakristo kubera ko dufite umubyeyi Bikira Mariya twese tuberewe no kuba abana be kandi twakiza yombi ingabe z'igisagirane z'Imana dukesha Yesu Kristo ijambo rye rikamurikira intambwe zacu amasakramentu duhabwa akadutungira ubuzima bana bacu rero mwebwe mugiye guhabwa amasakramentu y'ibanze batisimu karisitiya no gukomezwa kiliziya ibakiranye ibyishimo mwibuke ko batisimu ariyo sakramentu ribimburira ayandi yose batisimu igeze umuntu wayihawe cyangwa se wayifuje agapfa atarayihabwa agera ku byiza byose dukesha urupfu n'izuka bya Yesu batisimu ni sakramentu rukiza abantu icyaha cy'inkomoko n'ibyaha bwite abantu bakoze igihe babatijwe ari bakuru maze bakavuka bundi bushya mu mazi na Roho Mutagatifu bityo bakaba bibana b'Imana bakanywana na Kristo binjizwa mu muryango we mugari ariwo Kiliziya bana bacu rero mugiye guhabwa isakramentu rya batisimu uyu ni umwanya ukomeye mu buzima bwanyu iyi tariki ntizigere yibagirana mu mateka y'ubuzima bwanyu uko mwibuka umunsi mwabonye izuba bikandikwa mu bitabo bikaba ku byangombwa bibaranga iyi tariki mugiye guhabwaho batisimu izahura iteka mu mutima wanyu muzirikana uyu munsi ukomeye aho mugiye kwakira ubuzima bw'Imana ku buryo busendereye mubikesha iyi batisimu mukaba guhera uyu munsi murinjira mu muryango mugari w'abana b'Imana amazina yanyu akaba arandikwa mu gitabo cy'ubugingo ikindi kandi nkuko mwabyumvise mu ntangiriro uyu munsi turasangira namwe bwa mbere Yesu mu sakramentu y'Ukaristiya hamwe na bagenzi banyu babyiteguye
umubiri n'amaraso bya Kristo mugiye guhabwa abatungira ubuzima muri urugendo mugira imbaraga Yesu Kristo uri rwose bimenyetso by'umugati na divayi akomeze kubabera uniteka ryose icyarimwe igitambo n'inshuti mu bana bana bacu mugiye guhabwa bwa mbere ukarisya ntagatifu ndabashishikariza kumuhabwa na icyubahiro ibi ndabivuga nibutsa nabahabwa ukaristiya aba Kristo tujye tumenya kwacya n'icyubahiro Yesu uri rwose mu gisa n'umugati no mu gisa na divayi andagira ngo ngaruke cyane ku kintu aba Kristo bagomba kwibuka nuko ikimanyu mu kimanyu cya hostia ndetse nakavungukira Yesu abari mu rwose mugerera umumenya gufata igihe gihagije mugiye muhazwa muhazwe mu bwitonzi bituma mwubaha Yesu muri ukaristiya kandi mwigengesera kugira ngo hatagira ikimanyu cyangwa se akavungukira kagwa hasi icyo cyubahiro rero kigaragara kikaba cyerekana nuko umutima wacu ugomba kuba witeguye kwakira umubiri wa Yesu Kristo imyiteguro rero ikaba ari kumuhabwa umuntu yigoroye n'Imana mu isakramento rya penitensiya kuguhabwa Yesu mu cyubahiro bikaba bigomba kwitabwaho muzihatire kandi imyitozo ya Gikristo yo kumushengerera n'ibindi bikorwa bigaragaza icyubahiro mufitiye Yesu mu isakramento ry'ukaristiya bavandimwe nibihire ko muri inoveni ya Pentecosti turimo nuko mubizi ku cyumweru ejo bundi tuzaduhimbaza Pentecosti uri turi igihe cya noveni ya Pentecosti muri noveni rero aba bana bacu babyiteguye bagiye gusenderezwa ingabire za Roho Mutagatifu babikesha isakramento ry'ugukomezwa bagiye guhabwa bana bacu mugiye gukomezwa ku buryo bw'agatangaza mubikesha ko tubaramburiyeho ibiganza Yesu wazutse arabaha imbaraga zihariye za Roho Mutagatifu imbaraga zituma mumubera guhera ubungu w'abahamya mu bantu ari mu magambo ari no mu bikorwa mugiye guhabwa imbaraga zo kumwamamaza no kumurwanira ishyaka aho muri hose murwanira ishyaka ukwemera gatolika aho muri hose mugira uruhare mu butumwa mu kigero cyanyu aho muri hose mu matsinda y'abasenga n'ibindi bikorwa byose biranga uwemera
mube abahamya ba Kristo aho muri hose mu miryango yanyu mwishuri murungano ntimuzigere mugira isoni zo kugaragaza aho muri bo mutinyuke mubwire bose ko mwahisemo gukurikira Kristo kandi ko muberewe no kuba abana be turabasabira kandi natwe twisabira ibyishimo n'amahoro dukesha kumvira Imana no kuyikundira buri gihe mbese nk'umubyeyi Bikira Mariya ibyo byishimo n'amahoro bisakare hose bisakare ku isi hose sakare mu karere kacu k'ibiyaga bigari bisakare mu gihugu cyacu no mu ngo zacu Mariya umubyeyi w'Imana n'uwacu utube hafi muri byose n'igihe cyose Bikira Mariya mwamikazi w'ijuru n'isi udusabire amen.